Hello guys, miriwe neza. Uyu ni wa muhungu wanyu ubahereza imari ziryoshye. Kigali ndetse no mu murwa. Aha twabagereye ni mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gahanga. Ahantu heza harimo amazu abiri ya konoshi mureba. Ngiyo dore niyo harimo ubuso 2500. Tubereke izi nzu zirinjiza irimo umupangayi niriya ikaba monde twagiye. Tukafata kwa cya gipangu nawe ndore rino jarde nzabere ngiyo. Ahantu mureba harashaka miliyoni 100 siyapure. Nawe ndorera aya mazu ubusa 2500. Ibyumba aya mazu meza. Buri nzu ni ibyumba 3 nigikoni mu nzu na dushe 2 na saro nasaramanje zirimo amakaro. Aho reba hari aho tubereke amakaro ahantu hanini. Tugere tujyane kwa biriya biti hose harimo. Tukagera hariya hepfo. Garuka ni imikindo. Inzu hano ikodeshwa 200,000, hinjiza 400,000. Igihe waba wubatse washyiramo n'andi, washyiramo amashuri, washyiramo ama ofisi. Ahantu wagura wahubaka amazu menshi, wahakura buri kimwe cyose, washyira amashuri. Nawe ndorera iki kibanza uburyo kingana, urabona ko ari ikibanza kinini. Urabona ko ari ahantu wakura ku muhanda, uyu muhanda ni uwo munsi ubona. Urabona ko ari ahantu hanini, ahantu heza, kuva igahanga uhagera nta n'ikilometero kirimo. Umuhanda munini uraha inyuma. Ahantu rero washyira buri kimwe cyose wifuza, buri kimwe cyose ushaka wahatura. Ikibura ni korotire kandi biremewe. Hariya niho mazu arimo rero ubu ngubu tuvugana. Ibyumba, burinzu ifite ibyumba 3 na salo nasaramanje, tuwarete 2 n'igikoni mu nzu. Urabona ko zose zirimo abapangayi. Zubakishije bloke sima ariko ufite no kuba nawe wakubakiramo ayandi mazu bitewe n'uburyo ubishaka. Ahantu rero tubonye tubitse ko ari mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro,